Yes, bye bye Rugema, ibyawe bisa nkaho biri kugera ku iherezo. Ugiye kuba wamenyekana, amakuru yawe yose agiye kuba yajya hanze. Ayo ni amakuru yavugwa na buri umwe wese ukurikirana filime Inzira y'Umusaraba. Rugema ibye ntabwo biri gukomeza kugenda neza gatanu kuri gatanu nk'uko yaba abyifuza, dore yuko na mama we Iribagiza yabashije kuba yatera agatambwe, yashakishije imbaraga uko bishoboka byose ngabashe kugera kuri uriya mugabo Rugema, ariko akigerayo ibyo yakoreye byo ni agatangaza. Nawe wabyiboneye kuri wowe warebye filime, nawe utarayireba utabashije kureba, ngiye kunyura mu ncamake y'ukuntu byagenze, ariko nawe wayirebye hari ibintu utarasobanukiwe neza ngiye kuba nagusobanurira. icyo usabwa ni ukumpereza umwanya wawe rero nkanje nkaguhereza amakuru, kandi ukankorera agaserivisi gato ko kunkanda kuri iyo buto ya subscribe kugira ngo tubashe kubana neza muri ibi biganiro, warangiza ugafungura nako kazogera kaba kasigaye kugira ngo notification z'ibi biganiro cyangwa se ibiganiro bijye bikugeraho kuri telefone yawe utabashije kuba wabishakisha cyane bikugoye. Ubwo Rugema rero yari ari kumwe n'uriya mukozi wiwe, yari arimo baganira amusaba n'ibintu adasobanukiwe neza, bari bakiri mu makimbirane y'ibyo Rugema yari amaze kuba yakora bidasobanutse. Rugema yari ashaka gukoresha amakosa, byaje kuba byarangira umukozi yisanga umuntu yamwinjiranye mu gipangu avuga ati sohoka utanteza ibibazo, amubwiye ati sohoka nyaboneka hatagira umuntu ugusanga ahangaha byaba ari ibibazo. Yamurebye nk'ikimbwe haze, yanga kumusubiza, yanga kumuseka, aramubwira ati mama wawe niwe Gakecuru, naho njyewe ibyo ngibyo ubereke umveho. Byaje kuba birangiye rero Rugema bamuhamagaye arahagera, ariko nyamara mu kuhagera kwiwe yasanze ibintu byabaye agatereranzamba, atekereza ko na Zamu yaje kuba yakubitwa. Mwabyiboneye, ntago ari ibintu nza kuba nabesha. Zamu yaje kuba yakubitwa urushi n'uriya mukecuru azira yuko amwita yuko ari umukecuru. Niba atari umukecuru nabyo turaza kuba twabibona. Rero inkoni akubise cyangwa se Zamu akubiswe ni inkoni zisa nkaho Zamu sinzi ukuntu we n'ibi bibazo atangiye kubizamo. We icyo ashinzwe ni ukuba yacunga umutekano wo ku gipangu, ariko sinzi ukuntu atangiye kuza kuba yakubitirwa mwa ruriya rugo. Ibi byo tubyita iki? Mbere gato rero reka turebere kwa Iribagiza n'ubundi ho ngo byifashe gutya. Iribagiza mu marira menshi yakomeje gutakamba avuga yuko ari guhura n'uburibwe busumba ubwo amaze kuba yavamo, ari mu gahinda kenshi cyane, ariko barabirusha uko byatangiye. Ariko nyamara Iribagiza nubwo ari gutakamba cyane, ntabwo natwe turamenya iherezo rya biriya bintu. Ese biriya bintu biri buze kuba yakira cyangwa se ntabwo ari buze kuba yakira? Rugema we batangiye kwibwira yuko ubwo kuva urubanza rwegereje mu nkiko Iribagiza atazabasha kuba yageraho ngo abashe kuba yashinja ibintu azi cyangwa se ibyo yabonye. Ese niko biri buze kuba byamera? Ntabwo Iribagiza azabasha kuba bamwemera mu rukiko, cyangwa igihe kizagera nta kabara gafite ko kuba yajyayo. Ibi bintu si bizagenda gute? Reka dusenge cyane, mumfashe dusengere Iribagiza abashe kuba yakoroherwa kugira nyamara agende ashinje Rugema, kuko Rugema nta kintu cyiza yakoze, nta kintu kizima yigeze akora cyatuma natwe tuvuga ati awa nje ndashimira uriya mama wa Iribagiza kuko abashe kuba yatera intambwe, nubwo bakamarade bari baramubujije kugerayo. Ariko namara ntabwo tuzi ngo ikigiye gukurikiraho n'iki. Rugema agiye kuba yakora iki? Ndabona njyewe hagiye guturuka imigwano. Nawe ujya muri comment tubwire ati nyuma y'ibintu mama wa Iribagiza akoze Rugema araje, no tubwire ikintu rutewe n'ubugome bwa Rugema uzi, tubwire ikintu kigiye kuba cyakurikiraho. Ariko nanone ku bantu bakunda Iribagiza mujye muri comment mushyiremo udutima twinshi cyane two kumuhereza ihumure, udutima twinshi cyane muhumurize na Cyusa, mubwire ati sheri wawe ari buze kuba yakoroherwa. Ibyo bintu murabikora gute rero? Muraza muri comment mushyiremo udutima twinshi cyane. Utwo dutima turaba tugaragaza yuko mutima ifitiye umutima ukunda, aravuga ko mumukurikirana biraba bigaragara. Reka tunyarukire kuri Isimbi uri mu cyaro. nawe rero ibintu bimeze kuba bikomeje kugenda neza, dore yuko mama wamucumbikiye mwene nyina abashije kuba yaza, aramubwira ati nanjye bitewe n'ukuntu mubona bambwiye n'amateka yawe ngiye kukwigisha. Bambwiye ko hari ibintu uri umwana mwiza, ariko bambwiye ko hari ibintu bimwe na bimwe udashoboye gukora cyangwa se utabasha. Bambwiye yuko ibintu byo gucuruza no gukora byo guhinga utari kubibasha, ariko ngiye kuba nagufasha tubijemo, mbashe kuba nagufasha neza ubashe nawe kuba wakwiteza imbere. Ntabwo mu cyaro wabayo udahinze cyangwa se ngo ucuruze ngo bizashoboke. Ngiye kuba nabigufashamo, ngende nkwerekera ukuntu ibintu bikorwa, kugira ngo nawe nyamara ubashe kubaho neza hano mu cyaro, kuko
ntabwo wabaho udakora, ntabwo byashoboka. Byabashije kuba byamushimisha rero, kandi kantu nanone gasa nkaho kagiye kubitambika, abashije kuba bamubwira yuko nyir'urugo yenda gutaha vuba aho ngaho, ati nibatamwakira azihangane, ariko nawe ntabwo ari umuntu mubi, nyamara we icyo akunda ni icyubahiro, ati nutamusuzugura sinzi ko bizapfa gukwanga ko uba hano, ariko nanone nabasha kuba yakwirukana uzaze utazandeba nabi, kuko ntabwo je nigeze nkwanga kuko ndagukunda, ariko nyamara Simbi nawe yakomeje kuvuga ati ibyo wankoreye nzabikwitura, niyo banyirukana muri uru rugo ntabwo ari wowe uzaba unyirukanye, wangiriye neza, sinzi icyo naba ndi kuguhora. Aya ni amagambo yagiye avugwa, nta kintu ndi kubesha aha ngaha, byose mwagiye mubyibonera. Nshuti zanje, wibuke kuba wakanze kuri ya buto ya subscribe kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza 5/5. Iyi ni filime Inzira y'Umusaraba ica kuri filime ica kuri channel ya Big Family TV. Natwe tuba tuje kubasesengurira 5/5 ibiganiro nk'ibi ngibi, tubacira mu ncamake biba byakozwe n'ibyagezweho n'ibigiye kuba byakurikiraho. Mu byo muri comment mutubaze rero ibiri buze kuba byakurikiraho nabyo Rugema ibye ntago biri gukomeza kugenda neza 5/5 nk'uko yaba abyifuza, dore yuko na mama we Iribagiza yabashije kuba yatera agatambwe, yashakishije imbaraga uko bishoboka byose ngabashe kugera kuri uriya mugabo Rugema, ariko akigerayo ibyo yakoreye byo nagatangaza. Nawe wabyiboneye kuri wowe warebye filime, nawe utarayireba utabashije kureba, ngiye kunyura mu ncamake y'ukuntu byagenze, ariko nawe wayirebye hari ibintu utarasobanukiwe neza, ngiye kuba nagusobanurira. Gisabwa ni ukumpereza umwanya wawe rero nkanje nkaguhereza amakuru, kandi ukankorera agaserivisi gato ko kunkanda kwiyo buto ya subscribe kugira ngo tubashe kubana neza muri ibiganiro, warangiza ugafungura nako kazogera kaba kasigaye kugira ngo notification z'ibiganiro cyangwa se ibiganiro bijye bikugeraho kuri telefone yawe utabashije kuba wabishakisha cyane bikugoye. Ubwo Rugema rero yarari kumwe n'uriya mukozi wiwe, yararimo baganira amusaba n'ibintu adasobanukiwe neza, bari bakiri mu makimbirane y'ibyo Rugema yari amaze kuba yakora bidasobanutse. Rugema yari ashaka gukoresha amakosa, byaje kuba byarangira umukozi yisanga umuntu yamwinjiranye mu gipangu, avuga ati sohoka utanteza ibibazo, amubwiye ati sohoka nyaboneka hatagira umuntu gusanga aha ngaha byaba ari ibibazo. Yamurebye nk'ikimbwe haze, yanga kumusubiza, yanga kumuseka, aramubwira ati mama wawe niwe Gakecuru, naho njyewe ibyo ngibyo ubereke umveho. Byaje kuba birangiye rero Rugema bamuhamagaye arahagera, ariko nyamara mu kuhagera kwiwe yasanze ibintu byabaye gateranzamba, atekereza ko nazamu yaje kuba yakubitwa. Mwabyiboneye ntago ari ibintu niza kuba nabesha, zamu yaje kuba yakubitwa urushi n'uriya mukecuru azira yuko amwita yuko ari umukecuru. Niba atari umukecuru nabyo turaza kuba twabibona rero. Inkoni akubise cyangwa se zamu akubiswe ni inkoni zisa nkaho zamu sinzi ukuntu we ibi bibazo watangiye kubizamo. We icyo ashinzwe ni ukuba yacunga umutekano wo ku gipangu, ariko sinzi ukuntu atangiye kuza kuba yakubitirwa mwa ruriya rugo. Ibi byo tubyita iki? Mbere gato rero reka turebere kwa Iribagiza n'ubundi ho ngo byifashe gutse. Iribagiza mu marira menshi yakomeje gutakamba avuga yuko ari guhura n'uburibwe busumba ubwo amaze kuba yavamo, ari mu gahinda kenshi cyane, ariko barabirusha uko byatangiye. Ariko nyamara Iribagiza nubwo ari gutakamba cyane, ntabwo natwe turamenya iherezo rya biriya bintu. Ese biriya bintu biri buze kuba yakira cyangwa se ntabwo ari buze kuba yakira? Rugema we batangiye kwibwira yuko ubwo kuva urubanza rwegereje mu nkiko Iribagiza atazabasha kuba yageraho ngo abashe kuba yashinja ibintu azi cyangwa se ibyo yabonye. Ese niko biri buze kuba byamera? Ntabwo Iribagiza azabasha kuba bamwemera mu rukiko, cyangwa igihe kizagera nta kabara gafite ko kuba yajyayo. Ibi bintu si bizagenda gutereka dusenge cyane, mumfashe dusengere Iribagiza abashe kuba yakoroherwa kugira nyamara agende ashinje Rugema, kuko Rugema nta kintu cyiza yakoze, nta kintu kizima yigeze akora cyatuma natwe tuvuga ati awa nje ndashimira uriya mama wa Iribagiza kuko abashe kuba yatera intambwe, nubwo bakamarade bari baramubujije kugerayo. Ariko namara ntabwo tuzi ngo ikigiye gukurikiraho n'iki, Rugema agiye kuba yakora iki. Ndabona njyewe hagiye guturuka imigwano. Nawe ujya muri comment ubwira ati nyuma y'ibintu mama wa Iribagiza akoze Rugema araje, tubwire ikintu rutewe n'ubugome bwa Rugema uzi, tubwire ikintu kigiye kuba cyakurikiraho. Ariko nanone ku bantu bakunda Iribagiza mujye muri comment mushyiremo udutima twinshi cyane two kumuhereza ihumure, udutima twinshi cyane muhumurize na Cyusa, mubwira ati sheri wawe ari buze kuba yakoroherwa. Ibyo bintu murabikora gute rero? Muraza muri comment mushyiremo udutima twinshi cyane, utwo dutima turaba tugaragaza yuko mutima ifitiye umutima ukunda, aravuga ko mumukurikirana biraba bigaragara.
Reka tunyarukire kuri Isimbi uri mu cyaro nawe rero ibintu bimeze kuba bikomeje kugenda neza dore yuko umumama wamucumbikiye mwene nyina abashije kuba yaza arambwira ati nanjye bitewe n'ukuntu mubona bambwiye n'amateka yawe ngiye kukwigisha, bambwiye ko hari ibintu uri umwana mwiza ariko bambwiye ko hari ibintu bimwe na bimwe udashoboye gukora cyangwa se utabasha, bambwiye yuko ibintu byo gucuruza no gukora byo guhinga utari kubibasha ariko ngiye kuba nagufasha tubijemo mbashe kuba nagufasha neza ubashe nawe kuba wakwiteza imbere, ntabwo mu cyaro wabayo udahinze cyangwa se ngo ucuruze ngo bizashoboke, ngiye kuba nabigufashamo ngende nkwerekera ukuntu ibintu bikorwa kugira ngo nawe nyamara ubashe kubaho neza hano mu cyaro kuko ntabwo wabaho udakora, ntabwo byashoboka. Byabashije ko byamushimisha rero kandi kantu nanone gasa nkaho kagiye kubitambika, abashije kuba bamubwira yuko nyir'urugo yenda gutaha vuba aho ngaho, ati nibatamwakira azihangane ariko nawe ntabwo ari umuntu mubi, nyamara we icyo akunda ni icyubahiro, nutamusuzugura sinzi ko bizapfa gukwanga ko uba hano, ariko nanone nabasha kuba yakwirukana uzaze utazandeba nabi kuko ntabwo je nigeze nkwanga kuko ndagukunda, ariko nyamara Simbi nawe yakomeje kuvuga ati ibyo wankoreye nzabikwitura n'iyo banyirukana muri uru rugo ntabwo ari wowe uzaba unyirukanye, wangiriye neza sinzi icyo naba ndi kuguhora. Aya ni amagambo yagiye avugwa, nta kintu ndi kubesha aha ngaha, byose mwagiye mubyibonera nshuti zanje, wibuke kuba wakanze kuri ya buto ya subscribe kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza 5/5. Iyi ni filime Inzira y'Umusaraba ica kuri filime ica kuri channel ya Big Family TV, natwe tuba tuje kubasesengurira 5/5 ibiganiro nk'ibi ngibi tubacira mu ncamake biba byakozwe n'ibyagezweho n'ibigiye kuba byakurikiraho mu byo muri comment mutubaze rero ibiri buze kuba byakurikiraho nabyo muba